akiri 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 muraho abana ngiye kubasoma ibintu nziza ariko nawe akunda gusoma ibitabo inkuru y'uyu munsi ni akira akunda gusoma inzu ya akiri isa nkaho ari nto ariko harimo ikintu cy'agahebuzo ibitabo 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 ibinini n’ibito kandi buri gitabo giteye amatsiko niyo mpamvu buri joro akira ahitamo igitabo cyiza yitonze akiri asimbukira ku bibero bya se akitegereza igifuniko cy'igitabo ntureba ku ikarita ubu amagambo arasekeje aracuritse akiri curukura igitabo kugira ngo inyuguti zirebe hejuru akira aritegereza cyane hanyuma akabona iki izina ry'inkuru akira araturi karaseka abonye ko ha pipo yamwandikiye igitabo akunda akira ahindura urupapuro ubwo hejuru niyo inkuru yari itangiriye akira atunga urutoki ku ijambo rya mbere agenda asoma ijambo rimwe rimwe ava ibumoso ajya iburyo kugeza ageze ku kadomo aho interuro irangiriye kugenda uhindura impapuro biba bishimishije ntabwo ubuze icyo ugiye kubona cyaba ari nk'igiki akiri reka duhindure urupapuro turebe ni litiro rayoni ari mu nkuru n'uko akira ageze ku iherezo cyagitabajya kukereka inshuti ye hari ibitabo byinshi bigomba gusomwa hari ibinini n'ibito ibigufi n’ibirebire. birebire arabikunda byose kubera ko muri buri gitabo akiri yigiramo ibintu byinshi ibitabo bituma ubwenge bwe bukura ku buryo aba yumva yanaguruka iherezo inkuru irarangiye mwayikunze ni aho ubutaha